yavuze ati isabukuru nziza y'amavuko mugiramana ati ku rugejuru hagati aho ibisakuzo byombi byabananiye abahungu umwe afite imyaka 9 noneho na bisenga mujye mwandika amazina y'ikinyarwanda na bafite 6 n'igice ati mushatse mwabitwicira tokoya kurara tunyara ku buriri igisakuzo cyawe ni iki kice ni kice bw'Imana babana wasakuje ngo iki nasakuje Oui, ma vie, nana. Voilà, que je vous dis, vous êtes là. Je suis là. Je suis ngo gerageza kuko là. Ngo baranyara ku buriri ngo babudihije urumva ngo bamaze igihe banyara ku buriri mbese kugezana n'ubu baracyanyara ku buriri kabara rero ubafashe ukice ikindi ni iki Wewe wasakuje ngo iki? Mukara ni yayo. Ngicyo nabo rero bakiguhashye. Abantu basakuje bari hera. Ariko natwe ntitwagenda tutagusakuje yego abineza ati kandi uzabyice rwose. Sakwe sakwe. Soma. Zishotse zitari buyanwe. Zishotse zitari buyanwe ngicyo nawe uragitanga aha habineza rero zishotse zitari buyanwe uzakitwicire aha nanone yadusakuje n'ikindi ngo sibuye urwinda sinatara iki nanjye ndagiha abadukurikiye numve ko nabo bazakica ko nimumenye yuko akamaro k'igitaramo mu muryango nuko igitaramo gituma abantu basabana igitaramo cyatangijwe n'Imana y'i Rwanda ubwayo igenderera ingo cyane ingo ziri mwabana noneho igasakuza igakirigita abana bwa mbere gukirigita kugira ngo abantu bashire umujagaraza Sibyo. Ayo reta ngukirigise. Yuko yabagukirigise urumva? Gose ushira umujagara. Sibyo. Ubuse nabantu bangahe bagikirigitana ngahica. Urabona ko ariko nanone bigatuma umuntu akura afite ikintu cy'ubunyungu twa muri we. Cy'uburyohe. Sibyo. Buri hari abantu ngo batagira ubukirigitwa. Eh ubaye nk'umugore ukabura umukobwa utagira ubukirigitwa. Urumva atari ikibazo. Uzabishye ubuzima rwose ubukirigitwa rero urumva ko bufite icyo burema mu bantu bantu bakuru mu byumve mujye mukirigita abana cyane cyane abo bakobwa ni ingenzi cyane ubwo bakuru babyumvise igitara mu muryango cyatangijwe n'Imana y'i Rwanda narabibabwiye ikajya igenderera ingo ziri mwabana ikabagenza ite umugirama ikabakirigita Ikabasakuza ikabacira imigani ikababikira bamara gusinzira igitahira iwayo mu ijuru none rero ubu natwe nk'ababyeyi banyu tuba duhagaze mu kimbo cy'Imana sibyo ese kuvuga ubwoba ko bagutirigita ariko ni byiza ubu ngubu urabona ko bituma umuryango usabana bituma abana bibona mu babyeyi ababyeyi bakibona mu bana bituma mu muryango baganira kandi noneho nk'ibi byo gusakuza biratuma ubwenge bwabo bw'abana bwabo bw'abantu bakuru bukora sibyo wibaza uti n'ikihe cyabikihe cyahwana n'iki kuko ni imvugo shusho ariko ifite ikihishe iyo bakubwiye bati mpagaze mu mpinga mpenera bepfo uribaza se umuntu uhagaze mu mpinga akajya guhenera bepfo bivuze iki ubuzima bushingiye ku muco
ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu. Ntawe ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi. Turabasuhuje cyane. Turabasuhuje cyane bene Imana abari mu Rwanda umuntu no mu Rwanda rw'iki. Muri bo bantu hari. Twagiye kwa ikaze cyane kuri televiziyo yacu kandi yanyu muganga rutanga rw'amaboko. Nkuko mubibona rero twongeye twagarutse muri ya gahunda twatangije y'igitaramo mu muryango nkuko mubibona no muheto injishi ndetse n'imyambi. Yego ubushize rero hari ibisakuzo twasakuje. Yego. Urabyibuka buheta? Yego tubisakuza abantu isabukuru y'umugiramana. Umugiramana ubwo wowe banza unashimira abantu ko bakwifurije isabukuru nziza. Murakoze ko mwanyifurije isabukuru nziza. Ndabakunda cyane. Namwe ndi ko mukunda. Nawe nzi ko mukunda. Hanyuma guheta wowe uribuka igisakuzo wasakuje? Urakibuka? Aha. Rero mu bisakuzo washakuje nicyo umugiramana yasakuje hari ababinaniwe. Noneho bibananiye barabitanga. Bagira ngo mubyice. Bo, ndagira ngo wenda mbabwire nk'ababisakuje babyishe bavuze bati ngicyo banavuga ngo mubabarire ngo abana bataza kurara banyara ku buriri. Yego. Urumva buheta? Ninde reka turebe hano. Uyu nguyu uyu mubyeyi utaravuze amazina ye kuko ntabwo amazina ataramanyarwanda ntabwo nyasoma rwose niko twabyumvikanye. Mujye mushyira amazina yanyu y'Ikinyarwanda. Yavuze ati isabukuru nziza y'amavuko umugiramana ati ku rugejuru hagati aho ibisakuzo byombi byabananiye. Abahungu umwe afite imyaka 9 noneho na bisenga mujye mwandika amazina y'Ikinyarwanda na bafite 6 n'igice ati mushatse mwabitwicira tukoya kurara tunyara ku buriri. Urumva ko buheta wowe ufite imyaka ingahe? Urumva ko aba bana umwe afite imyaka 9 undi afite 6 n'igice byabananiye. Umugiramana yujuje imyaka 6 wowe ufite 5 n'igice 5 4 n'igice nanjye ubwo ndagaragaye. Sibyo? None urumva ko abana b'imyaka 9 n'6 n'igice byabananiye. Igisakuzo cyawe ni iki? Kice. Ni kice bw'Imana aba bantu. Wasakuje ngo iki? Nasakuje. Uyu mubwira na wasakuje mu kibuheta. Ngicyo. Ngicyo rero bakiguhaye ngo gerageza kuko bari nkumo ngo baranyara ku buriri ngo babudihije. Urumva ngo bamaze igihe banyara ku buriri mbese kugezana n'ubu baracyanyara ku buriri. Tabara rero ubafashe ukice. Wasakuje iki? Wasakuje iki? Igisakuzo cyawe kacura bucece ngicyo bimana ukice kuko ngo barimo kunyara ku buriri ibintu bimeze nabi. Ngicyo bakica ngo iki? Kacura bucece bakica ngo iki? Nawe kirakunaniye? Bakakica ngo iki? Agacebe k'ihene. Buheta ibitotsi bya mugashe kandi n'uducurane natwo ntabwo tumworoheye mu kanya turamureka ajye kwiryamira kandi ubundi nicyo twari twamusabye kugira ngo gice iki gisakuzo. Si byo buheta? Ngaho rero sezera abandi bana babwira tumuramuke neza ati igihe ibitotsi bimereye nabi ngiye kuryama bitubwa naho ubutaha dore narwaye n'ibicurane. Ngaho basezerewe muramuke nabi.
ubwo naho uta ngabigendere usinzire neza indahangarwa mu ruhangura indahangarwa mu gituzo tuzu umutima mu gitereko kabigira bigera banze umusumbusumba bagome n'abagambanye kutiro rinyoma imana y'irwanda bari kurebera imbere n'inyuma mbonye cyakira ariko bagira batye inoko noko ngaho rero ye abana rero ubwo buheta arabasezeye twakomeje uyu mubyeyi rero ubwo igisakuzo kimwe turakishe ikindi ni iki wewe wasakuje ngo iki mukara ni yayo ngicyo nabo rero bakiguhaye inkono n'urwesu inkono n'urwesu Valeria rero ubutaho tubwire ariko izina ryawe ry'ikinyarwanda ubwo mvuze Valeria mu kinyarwanda Valeria hanyuma mu Rwandashyaka rero ati sabukuru nziza mugiramana komeza usitaramano umwambi wa rutanga rw'amaboko turagukunda noneho Karire ati sabukuru y'imfura yanyu nawe urabyumvise noneho batagoma ati nange ndabitangira guhera ubu mu muryango wanjye urumva ko hari abantu rwose bahisemo gufatanya natwe gitaramo mu muryango ni byiza nabandi mugire mutyo mujye musakuza abana mujye mubakira igita ni ibintu byiza cyane igitaramo mu muryango ni cyatangijwe n'Imana y'i Rwanda ndaza kubabwiraho gatoya noneho uyati isabukuru nziza umugiramana ku rugejuru tariko buheta araryoheje isabukuru pe woni karire buheta rwose jambo ryabaye jambo atiryo ni jambo ryanjye ati yabo ubugiramana na buheta ngicyo batagoma ubwo nawe wumvisha igisubizo izina rye ntabwo yashyizeho ry'ikinyarwanda ngo hariho yuza mukarani yayo y'inkono n'urweso mujye mushyiraho amazina yanyu y'ikinyarwanda uyu yakishe inkono n'urweso rwose turagushimiye reka tumukomere amashyi ariko ubutaha uzatubwire izina ryawe ry'ikinyarwanda noneho isabukuru nziza kibondo ku rugejuru ubwo wanditse atya arabimenya nta zina ry'ikinyarwanda yashyizeho isabukuru nziza umugiramana nabo nta zina ry'ikinyarwanda yashyizeho isabukuru nziza uyanditse mujirimana agomba kuba ari nk'umurundi ni mugiramana umugiramana yego ni benshi bakwifurije isabukuru nziza urumva hanyuma reka ndebe ko hari abantu wenda baba barasakuje nabo batagomba ati ndabakunda cyane Nsengi yaremye nabo yarakishe inkono n'urwabya nabo yarakishe rwose hanyuma ni bande basakuje hanura ndabakunda umuryango mwiza wose arabasakuje kacura bucece nawe buheta hano hari umuntu wakishe yitwa nde munyentwari aravuga ati icebe ry'ihene agacebe k'ihene nawe yarakishe sabukuru nziza umugiramana ku rugejuru rwose kandi tukwifurije ibyiza byose bitangwa na nyagasani uyu ni Habineza bitangwa na nyagasani Imana y'i Rwanda tingicyo batagoma twakishe abantu basakuje bari hehera bene Imana uransekeje ndacyagishakisha ariko mureka mvuge ngo ngicyo uwo ni nde ndayisenga nkari ariko natwe ntitwagenda tutagusakuje yego Habineza ati kandi uzabyice rwose sako sako soma zishotse zitari buyanywe
bwicyo zishotse zitari buyanwe ngicyo nawe uragitanga aha habi neza rero zishotse zitari buyanwe uzakitwicire aha nanone yadusakuje n'ikindi ngo sibuye urwina sinatara iki nanye ndagiha abadukurikiye numve ko nabo bazakica kandi ndabasaba rwose mujye mureba sibuye urwina sinatara nicyo Habineza yadusakuje mujye mureba hatangirwa ibitekerezo namwe musubize nicyo tuba tugamije kuko bituma n'uzajyaho azasoma nawe akiga akamenya noneho hari umuntu hano wavuze ati uwo mwambaro ko numva nawambara nawe ubona gute ni impuzankano y'ikirango cy'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco rwose wabona uvunyishe mu bicumbi kuri 0788541747 imiyoboro mukomeza kubona ugendaho noneho barakubwira ko wabona biroroshye cyane noneho isabukuru nziza muri umuryango mwiza ubanza birangije rero reka dushimire uyu muntu wadusakuje wadusakuje izina rye ni Habineza hanyuma warugiye kumukomera amashyi reka tumukomera amashyi hanyuma ibi bisakuzo bye bibiri tubitange nk'umukoro kubadukurikiye kugira ngo turebe ko badukurikira ati zishotse zitari buyanwe nanone ati sakwe sakwe nsibuye urwina sinatara yasibuye urwina ariko ntiyatara sibuye urwina sinatara none rero bende imana igitara mu muryango cyatangijwe n'Imana y'i Rwanda narabibabwiye ikagigenderera ingo ziri mwabana ikabagenza ite umugirama ikabakirigita ikabasakuza ikabacira imigani ikababikira bamara gusinzira igitahiri wayo mu ijuru none rero ubu natwe nk'ababyeyi banyu tuba duhagaze mu kimbo cy'Imana sibyo ese kuvuga ubwoba ko bagutiringita ariko ni byiza ubu ngubu urabona ko bituma umuryango usabana bituma abana bibona mu babyeyi ababyeyi bakibona mu bana bituma mu muryango baganira kandi noneho nk'ibi byo gusakuza biratuma ubwenge bw'abana bw'abantu bakuru bukora sibyo wibaza uti ni ikihe cyabikihe cyahwana ni iki kuko ni imvugo shusho ariko ifite ikihishe iyo bakubwiye bati mpagaze mu mpinga mpenera bepfo uribaza se umuntu uhagaze mu mpinga akajya guhenera bepfo bivuze iki ariko twabonye ko ari iki ni umubagazi umuntu urimo kubagara aba yunamye uko yunamye urabona umugiramana yabizi arimo abagara abasa n'uhennye uhenneye ab'inyuma bepfo abari hepfoye kuko ntago wahinga burya umanuka uhinga uzamuka abari hepfo yabo rero ubusa n'ubaheneye urumva ukuntu abanyarwanda ari abahanga bati sogokuru aryoha bose umuneke none se kubanza wibaza icyo wari ugiye kwibaza nawe ese utabuze undo nturyoha ariko ubutaraba umuneke urumva igitoki kiraryoha n'ubusanzwe gihiye ariko atari ukuvuga ngo cyabuze oya kubora bavuga ntabwo ari ukubora ni ugushya gushya ni nko kubora kurumva cyari kizima ari kibisi cyahiye birashaka kukwereka ko no mu byo twita ko biba bipfuye no mu rupfu kuri twebwe ubuzima burakomeza ahubwo niho buryoha cyane kandi se iyo umuntu nyine yari muzima aba afite akamaro turabikunda ariko iyo apfuye tumukunda kurusha
kandi yapfuye nibwo ni impanuro ze niki n'agaciro yaradufitiye tubibona kurusha n'abaterekera guterekera nibwo ababaye muzimu yisanzuye mu isanzure abatabwe nk'imbuto akazamera izindi sokukura ryo habuze umuneke kandi urabona ukuntu umugiramana nawe ahise awukunda cyane nose umugiramana ari igitoki kitari umuneke igitoki kibateka ari n'igitoki cyabaye umuneke icyo wakunda cyane ni iki Nah, umva. Soko kura ryo habose. Noneho wenda n'urugero bakakubwira bati bakakubwira bati ngo ki wenda sakuza twumve. Ngo nyina makanga zanga muta. Imbeho kuruki. Nyara makanga zanga muta. Se kuki bitaba kwidirishya. Ntirizana cyakera nta madirishya yabagahari. Nta madirishya manini yabagahari yazana imbeho. Ariko uzumva imbeho yinjirira munsi. Munsi y'urugi. Uko ni bimeze. Ushobora no kuba wicaye nk'aho mu ruganiriro ushyicaye mwanya munini. Bugacya watumbye kubera akabeho. Imbeho yo munsi y'urugi kandi urugi rukinze. Kadebe ikindi gisakuzora bakavuga bati wenda sakwe sakwe. Rukara rw'umwami yicariye abagabo batatu. Rukara rw'umwami yicariye abagabo batatu. Inkono ku mashyiga. Ibaze. Inkono ku mashyiga. Reka rero wenda twe kurambirana tuzajya dufata akanya gato cyane. Kuko urabona ko kenshi uko tugira abana bagasinzira namwe abadukurikiye niko bimera kandi tuba dushaka ko abana babikurikira kandi bakabikurikira ntibarambirwe niyo mpamvu hari ibyigisho tuzajya tugira birebire bikabasa n'ibifasha umwanya nubwo tudashaka gufata umwanya munini cyane kuko ari ibyo abantu bakuru ariko ibyigisho nk'ibi dushaka ko n'abana batoya bigiraho kugira ngo bataza gusinzira bose nk'uko mwabonye buheta wenda yagiye turashaka yuko muzaye mubikurikira mukabirangiza ubwo rero mudufashe mutaramane nabo umuryango injishi muheto n'imyambi mutarame mbonere hakanye kukuganira ubu tuzareba kubijyanye n'imigani imigani nayo muzi kwigana kariho ariko nimumenye yuko akamaro k'igitaramo mu muryango nuko igitaramo gituma abantu basabana igitaramo cyatangijwe n'Imana y'i Rwanda ubwayo igenderera ingo cyane ingo ziri mwabana noneho igasakuza igakira igita abana bwa mbere gukira igita kugira ngo abantu bashire umujagararo nibyo uretse ngo ugire igita yuko iyo bagukira igise urumva rwose ushire umujagararo sibyo ubuse ni abantu bangahe bagikira igitana ngahicara urabona ko ariko nanone bigatuma umuntu akura afite ikintu cy'ubunyungu two muri we cy'uburyohe buriya hari abantu ngo batagira ubukirigitwa ubaye uri nk'umugore ukaba uri umukobwa utagira ubukirigitwa urumva atari ikibazo uzabishya ubuzima rwose ubukirigitwa rero urumva ko bufite icyo burema mu bantu bakuru mu byumve mujye mukirigita abana cyane cyane aba bakobwa ni ingenzi cyane ubwo abakuru babyumvise hanyuma ukaruhuka ariko muri uko kuruhuka ukanatekereza mu gutekereza bakagusakuza ukibaza ukagomba gusoma ikiri mu imbere ugapfumura ukareba hirya sibyo hanyuma reka nkubwire ikindi gisakuza umugirama sako sako soma inka yanjye yimira mu kinono ikabyarira mu ihembe Oh maze kubasetsa ngaho nimutekereze ngo igira gute inka yange yimira mu kinono ikabyarira mu ihembe inkota gute kuko yinishora banza usome usubiza gato imembero bayisogose umuntu nyine yahingukira yahinguranye nande se baba bayimusogose mu kinono ariko ubwo uragerageje
inka yange yimira mu kinono kabyanira mu ihembe ni insina none insina ntimerera mu munguri hanyuma hejuru hakaba ariho hazaza igitoki ahari umwomba nuko ugatekereza ukagira ibyo wibaza ukagira ibyo uvumbura urumva urumva ko byafasha nabana gutekereza kure ukabona ibyo uvumbura hanyuma rero arangiza ubwo Imana ikababikira ibacira imigani mugani kera habayeho kavuga nyogokuru yajya gaducira umugani ugashiduka basinziriye ibyo bitutsi kandi biba byiza ntimubize de ugahita ugenda gutyo ibyo bitutsi biba byiza umwana ntari kurarashikagurika bigatuma rero umuryango ubamwe urumva rero Imana ubwayo niyo yatangije igitaramo mu muryango kugira ngo kibe igisabanya abantu kugira ngo kibe igicaniro kitazima gituma Imana iba hagati mu bantu bayo gituma Imana ihora mu ngo z'u Rwanda gituma Imana ihora mu mitima ya bene yo bene Imana abanyarwanda abagiramana sibyo uyu mwana yitwa umugiramana muri umuntu akitwa bene Imana none rero bana bacu mujye mukunda gutarama mukunde gukurikira imigani mukunde gusakuza mukunde sibyo ni mu ishuri mujye mwiga ikinyarwanda mujye mubwira abarimu babasakuze babacira imigani sibyo sibyo kugira ngo umuco wacu mu butore rwose mumenye nuzavikana nange zasange ukombe ukiziritse ku miganda y'inzu tubeho ubuzima ushingiye ku muco koko muco ayo ushingiye Imana y'u Rwanda ihorana namwe mukomeze mudukurikire kuri televiziyo yacu kandi yanyu muganga rutanga rw'amaboko mukande mutere igikumu niyo kuvuga ngo mukande like mwiyandikishe subscribe cyangwa subscribe s'abonner mwiyandikishe hanyuma ariko mubisangize nabandi nanone ikuko niba mubona ibi bintu ari byiza ni mubisangize nabandi twongere dushimira abanyakiruri twataramanye ejo bundi twagize igitaramo cyiza cyane mu muhango wo guhana inka mwese ababashije kuhagera n'ababikurikiye turabashimiye cyane Imana y'u Rwanda ihorana namwe kandi ubu buntu bw'Imana y'u Rwanda bukomeze gutura mu mitima yacu rwose buzirikwe ku nkingi z'imitima yacu niwe wa mugani ngo nuzavikana ntarange zasange bwa bukombe bw'umugani ni ukuvuga bwa butumwa twahawe muri iki gitaramo twahawe n'Imana y'u Rwanda bukiziritse ku mitima yacu none se murabona ko igitaramo kibaye tutajya tugira ubusabane rwose n'ubusugirane no kugira ngo dushingishanye intege ariko igitaramo kivuyeho buryo umuryango usenyutse ugasenyuke rero turi hano tubahaye ibyo tubasha kugeraho namwe kugira ngo mugende mubigire ibyo hongera nk'abatongera nka Nyagasani Imana nkuru y'u Rwanda ngo igitaramo cyongere kigaruke mu muryango kuko uyu muryango ugize ikibazo iyi ngo zigize ikibazo igihugu kiba gisenyutse ni mureke rero cyo kudusenyukana tubikomereho n'igihugu cyacu kishaka gushingira ku muco itegeko nshinga ryacu ritubwira ko tugomba gushingira ku muco kugira ngo twishakemo ibisubizo reka dukemure ibibazo dushake ibisubizo dushingiye ku muco wa cu tubeho ubuzima ushingiye ku muco koko muco ariyo shingiro arufite ikindi avuga oya turashima abantu bakoze cyane kudukurikira abagenda bareba ibyigisho byacu bakabikunda bakanabisangiza n'abandi abaduha babandi kwitekerezo muri comment turabisoma nabyo n'umusanzu ukomeye ukomeze rero mudukurikire Imana y'u Rwanda ihorana namwe hatangirwa ibitekerezo mugiramana nawe urashimira abantu ko bakwifuriza isabukuru nziza ijambo ryo gushimira murakoze ko mwanyifurije isabukuru nziza ndabashimiye ndabakunda cyane cyako rwose ngo nabo baragukunda cyane kunda n'ukuntu uzi kubyina mutimana y'u Rwanda
Imana yarwanjirana namwe. Yaho rero naho butaha imyiteguro myiza y'akadogo ejo nakadogo. Akadogo gahire. Akadogo gahire. Mukecuru mukangura gukunda kutwifuriza akadogo. Tumwifurije nawe akadogo gahire. Yego. Mu Budage. Shuti yacu cyane. Sibyo? Ngaho rero. Namwe mwese mujye muzirikana akadogo. Ngaho rero. Ubuzima bushingiye ku muco. Ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu. Nta ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi. Ahari uzumva ubutumwa butandukanye n'ubundi, uzumva umwuka w'ubuntu wongeye kugaruka muri wowe. Uzongera kumva icyo kuba umuntu w'i Rwanda aricyo. Uzongera kumva iki kintu cy'i Rwanda aricyo. Iby'imbuto nkuru z'u Rwanda abantu barinda ubuzima bwabo, uburo, amasaka, isogi n'inzuzi. Kurikira ibyigisho maze ukiranuke n'ibikubuza amahwemo. Nta muntu uratugana avuga ngo yagize ikibazo cy'amaruzi uko yaba ameze kose. Bibi biryano, bibi bitegano, bibi bitongerano, bibi bihuherano ngo maze ntitumenye uko tumugenda. Oya ni ukuri, namaze imyaka ibiri mva mfite n'ikibazo cy'umutwe ukomeye n'umugongo, ariko ubundi muzima rwose. Amavuriro yose narayirukanse ngarutse mu by'iwacu nisanga nkizi cyago. Nibaza rero ko urugendo rutanga rw'amaboko yakoze ari ukubanza kumenya ikibimutera. Ubuvuzi twatangije ni ubuvuzi buvura umuntu uko yakabaye wese nyuma y'igisobanuro gishya cy'umuntu. Kuko nasanze abakurambere bacu bari bazi umuntu no kurusha twebwe tuvuga ngo twaramwize, bakamenya imigenzo bari bukore kugira ngo babe bamuremye mu ntekerezo, mu mwuka we, mu mubiri we abameze neza. Ndavuga ngo umuntu ninde atandukanye ubugira kabiri bwa mbere nawe ubwe, kuko ni nyabutatu agizwe n'umwuka, intekerezo n'umubiri. Iyo umugabane umwe wakozweho, umuntu uko yakabaye wese aba yakozweho. Bwa kabiri umuntu ninde atandukanywa n'umuco. Muzumva ko mu buzima burya nta kibazo kitagira igisubizo. Bagaragaje ko nta buganga butagira ubuganga huzi, nta bisare bitagira amasubyo, nta joro ridacya, nta maroza atagira ikirogora, nta kuzinga kutagira kuzingura, nta kibazo na kimwe kitagira igisubizo. Nabigaragaje mu mabara makuru y'u Rwanda, umweru n'umukara. Ibyigisho by'ubuzima bushingiye ku muco mubigezweho n'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco, aho muba muri kumwe n'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco, muganga rutanga rw'amaboko. Uyu akaba ari inzobere mu muco, amateka, imbonezabitekerezo, ariyo filozofia, n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere, imyumvire, imitekerereze, imyitwarire ndetse n'imigirire. Yabona ni mutoza abana bacu ubuzima bushingiye ku muco. Abantu nibongere bagaruke baba abantu b'i Rwanda, bagarure ubuntu muri bo. Ufata umwanzuro nk'umucyarumurage, twazigiwe n'abakurambere bacu.